kuri mwese ngo mbizi nitwa Fiona ngaba nkora ama video yo guteka uyu munsi rero ngiye kubereka ikintu tudasonzwe tumenyereye cyangwa bamwe muri so kuba mutumenyereye uko uburyo ushobora gukora isupu ikoze mu magufwa rero abangira ngo uko mubizi abantu bakera bakundaga kuba barimo gukoresha ibintu bidukikije umwenya umuravumba kugira ngo bivure ibihugu byinshi rero bikoresha ano masupu cyane cyane muri Aziya ariko mu bindi bihugu byinshi byinshi noneho nko muri Amerika n'ahandi basigaye bagurisha ino supu ngiye gukoresha iyo bita bone stock kugira ngo bivure mu buryo buri natural Nuva rero nuva gashaka kuyibereka ino video nayitekereje ntekereje kuri sogokuru wanje amaze kugera imyaka 94 byumvikane ko ukugenda ukura hari ingingo zitangira kukubabaza ugashaka ko bari umugongo ugashobora kubabara amenyo amwe akavamo cyangwa nibyo ngibyo rero ino supu ishobora gufasha ku bantu bakuze nk'abo ngabo mu gihe arwaye umugongo mu gihe yumva mu ngingo hatameze neza iyi supu mu gitondo cyangwa nimugoroba ukamuhaho agakombe gatoya akaba ashobora kugira ngo agire yumve neza impamvu ni ukubera ko ino supu hariyamo hagati habamo ikintu cyitwa cartilage iyo cartilage ikaba ifasha ku bantu mu magufwa kubera ko amagufwa akenera cushion amagufwa rero uko ugenda ukura agenda avamo icyo kintu gigufasha kugira ngo adakomeza akomanyaho akagenda yangirika ibyo twakwita wentia ibyo ni byo tubwo kurinda abantu niba ufite rero sogokuru nyogokuru cyangwa umubyeyi uri mu myaka ikuze ashobora kuba arwaye ibyo ngibyo byamufasha icya kabiri rero ni kuba mama yumaze kubyara murabona ko tuba dushaka amashereka rero abantu nago bagishaka kubyibuha ndagwa kundi igikoma bagakunywa amazi asanzwe urumva rero amazi nago arimo ibintu dukeneye byose ushobora kudufasha aya mazi iyi supu rero ushobora kuyinywa mu gihe urimo konsa ntabwo byakubyibusha kuko ifite ama calories makeya ariko ikaba ifite intungamubiri iryo jambo ririmo kungora nabibonye ko mwakoze comment ariko ndimo kugenda mbitunganya icya gatatu rero kuko amagufwa abamo collagen nibyo bita gelatin mu cyongereza amazina yabyo by'ikinyarwanda ntabwo nyazi abaganga baza kudufasha cyangwa abantu bakora ibya nutrition ariko icyo nashakaga kuvuga nuko ku bakobwa bifasha ku ruhu musanga kenshi ama supplements yabya binini abakobwa bajya banywa kugira ngo ruhu rubeme neza cyangwa amasabune hakunda kuba harimo ibyo bintu bibiri bifasha ku ruhu icya kane rero twese turagikeneye nuko bifasha kuri immune system kuzamura ubudahangarwa ku buzima bwawe cyane cyane muri kino gihe cya covid rero murumva ko tubikeneye kugira ngo umubiri usange umerewe neza udafite uburwayi kugira ngo bigufashe kutarwaragurika ikindi rero bishobora kudufasha ni ku bantu bafite ibibazo bya indigestions ibiryo kuba bitarimo kunyura mu mubiri wawe neza nk'uko bikwiriye ugasanga kenshi usanga utumbye umaze kurya cyangwa abagira ama constipation iyi supu rero ishobora kugufasha kugira ngo bimerere neza mu nda wumve umeze neza umerewe neza zombie inga ni inkoko ibi byose biraboneka mu masoko urababwira ngo ndashaka imifupa y'inkoko kuri iyi nkoko rero nyeneye ho ijosi ubaye uri mu gihugu ushobora kubona turenge tw'inka nako tw'inkoko nitwo dufitemo icyo ngicyo kintu cy'inkoko kirisha dushakisha cyane ahangaha mu nkoko ndimo gukuraho ibi ngibi ibinure
kubera ko nashaka kugira ngo bize kuza mu ino supu tugiye gukora. Mfite hano isafuriya ngiye kubishyiramo noneho ndibuze kubitekera. Mwayabonye amagufwa yabaye kunguku yahinduye kala. Ubaye udafite oven ikintu washobora gukora ushaka gushyira kumbabura ugashyiraho ka gatimba ko hejuru kugira ngo bibize kuba gutyo. Ibi ngibi cyo kiribuze kudufasha ni uko isupu iri buze guhindura ikagira kala nziza itari umweru gusa. Ariko ubaye utanabishaka ushobora gukora ariko byaba bisa n'umweru ntabwo bya therapist cyane. Amagufwa arengere kuko ni turi buze kuyiteka igihe kinini. Rero ngiye gushyiramo vinegre. Iyi ngiyi ndimo gukoresha apple cider vinegar. Ushobora gukoresha vinegre iyo ufite yose ariko atari balsamic kuko sinshaka kugira ngo bihindure irangi. Hanyuma ngiye gushyiramo ibiyiko byo kurisha nka bibiri. Ino vinegre iraza kudufasha kugira ngo ize gukuramo ya myunyu iba mu magufwa iyo twakwita minerals mu cyongereza. Ndabirekaho akanya gatoya mbere yuko mbishyira ku muriro kugira ngo bigire icyo gihe cyo kubikora. Ndakora n'iminota 15. Hanyuma rero iminota 15 ya vinegre iri mu magufwa ngiye kubishyira ku mbabura nako kuri gaze. Ubaye ushaka gukoresha amakara wabikoresha, ubaye ufite slow cooker nayo wabishyiramo ugateka amasaha kuri slow cooker wakoresha amasaha nibura 12. Hano hejuru ubaye urumva ufite umwanya wakoresha amasaha kuva kuri 12 kugera ku 18 ariko njye ngiye kubiteka amasaha 6 kuri ino video. Ubaye ufite rero udafite gaze ushaka kubitekera ku mbabura ariko icyangombwa cyane ni uko ntabwo nshaka kugira ngo nze kubona birimo gutoguta. Guma kuba biri bifite akariro gakeya cyane kugira ngo ibintu byose dukeneyemo ahangaha bigende birimo kuvamo gahoro gahoro gahoro. Mfiteho black pepper corns. Ahangaha niho black pepper dusanzwe dukoresha iva. Iyi ngiyi ngiye kumukwishyiramo kugira ngo ize kuzanamo uburyohe ariko ubaye utayifite nabwo nta kibazo. Ariko iyi black pepper nayo ifite ibintu byinshi cyane bifasha umubiri wacu. Ngiye gushyiramo nkeya ahangaha. Mfite tungurusumu. Naguze tungurusumu zifatanye. Ushaka kwibaza ese ni kubera iki nazikase? Ni uko hari abantu badakunda iyo tungurusumu yumvikanye cyane mu biryo. Iyo ushyizemo gutya iba yumvikanamo ariko itaganje cyane ibiryo. Ikindi ni uko mubizi ko tungurusumu nayo ari umuti. Izindi mboga ndaza kuzishyiramo biri hafi gushya. Iri supu yacu imaze igihe nk'isaha yenda cyangwa isaha yenda igice. Murabona iratogota ariko gakeya cyane. Ibi nibyo rero dushaka kugira ngo nutrients zose dushaka zigiyemo. So ngiye gufata akayunguruzo ngende nkuraho umwanda uwo ari wo wose ushobora kuba urimo. Ndagenda rero nkuraho ibintu biri hejuru byose. Inzu yose irimo guhumura kubera ino supu turi buze kunywa. Nababwiraga rero nk'uko abantu ba kera babikoraga iyo umwana arwaye cyangwa nawe urwaye ibicurane cyangwa inkorora, ino supu urayinywa ukumva umeze neza ukamererwa neza cyangwa ikirere iyo cyahindutse. Rero isupu uyinywa ryari, uyikoresha iki? Ino supu ushobora kuyinywa mu gitondo ukanywa agasorori gatoya, hanyuma ushobora no kuyinywa ku mugoroba mbere y'uko uryama kugira ngo umererwe neza. Hari nk'igihe ushobora kuba wirije ku mugoroba utaribuze kugira icyo ufata, nako ku mugoroba ugiye kurya ushobora kuyinywa iyi ngiyi kugira ngo ibanze mu nda ihoroshe ubuze kumererwa neza. Iyi supu rero ushobora kuvuga se wayinywa buri munsi yakurambira birumvikana. Ibindi bintu ushobora kuyikoresha ni uko
ushobora kwikoresha nka base y'ikindi kintu ushobora gushiramo iyi supu umaze gukoresha ugashiramo amakaroni cyangwa ibyo bita noodles ugashiramo izindi mboga ukarya iyi supu rero ikindi ushobora gukora nuko ushobora kuyikoresha ayandi masoups ushobora kuyishiresha kwitekesha ibindi biryo ushobora kwitekesha pilau y'inyama kugira ngo ube ufitemo ya supu nakase izindi mboga mfite ibitunguru uko wabikata byose nubundi tubaza kubikuramo mfite karoti hanyuma mfite n'izi ngizi sereri mfite akarima mu rugo rero unkuraho iby'inyuma akaba ibyo nshiramo imboga udashobora gushiramo ni ibirayi ibihaza n'ibindi nk'ibyo kuko byahita bituma isosi isupu ifata ndagakubereka bya bintu utabikuyeho rero byose bya birimo kujya mu mubiri wawe abona rero ko atari byiza ya supu imaze nk'amasaha hafi atanu iriho rero ngiye gushyiramo izi mboga ushyiramo ku minota mu isaha ya nyuma kugira ngo zitaza gushwanyuka cyane ariko usange n'akamaro kazo kakirimo ariko tuzaza kubikuramo turashaka kugira ngo byose bijyemo ahangaha urabona ko bitangiye gutera apeti ushobora kubereka uburyo ya sosi iba imeze urabona ko imeze nk'amazi tubabere kuri izo mbwa zirimo guhumurirwa akanyama ariko ziba imeze nk'amazi iraza gukomeza gutya murabona bya bindi rero nababwiraga ko imboga ari byiza kwishyiramo nyuma murabona ko bitashwanyaguritse ibyo ni ukuvuga ko intungamubiri zose zikirimo bimeze neza rero hashize amasaha atandatu iyo ufaye ufite umwanya ushobora kubigumishaho igihe kinini aza rero kugira ngo mbiyungurure uritonda birumvikana kugira ngo bikumenetseho byaba ari ibindi bibazo isupu rero yamaze kuboneka hashyize amasaha menshi dutegereje birumvikana ko meze neza ubu ngubu ushobora kuyinywa ariko utegerejeho ikabanza igahora kugira ngo uze kongera gukuraho iyindi surface cyangwa ikindi gihu gishobora kuba cyajeho gishobora kuba kirimo izindi fati ntabwo nashyizemo umunyu kubera ko iyi supu ushobora kuba ugiye kuyiha umuntu utarya umunyu ariko ushobora no kuba ugiye kuzayikoresha mu bindi biryo nizere ko mwakoze subscribe mutubwire ese mwabikunze kugira ngo tumenye ibyo mushaka kugira niba uzagerageza rero utubwire muri comment uvuge ngo yego ku buzima twese